Naramukunze yego, izakurongora ahubwo. Uzagira ute? Izamurongora pe. Nta kibazo. Nguza? Izagutera igikumwe ahubwo. Nta kibazo. Nguzagira ute? Izagutera igikumwe. Uzamutera igikumwe? Kiruhura. Kiruhura. Umwaka mushya. Nta kibazo. Ongera trend, abona ari byiza. Urabona atari byiza. Usye ndabona ameze neza. Nta kibazo, ntakeye cyane. Urakeye? Nta kibazo. Mubwire ngo ndakeye. Ntakeye. Rakoze. Kugira ngo nkatira keke, katira umugabo. Vuba vuba. Reka gutamike. Oya. Reka gutamike shi. Oya babarira. Mubwire reka shira gutamike. Banza ushone. Akira nawe banza ukate uyawe. Fata gutya. Oya, ndaje gatoya. Kataho gatoya. Ikatireho gato. Wahita umwitamikira, mutamike. Itunabwira ngo ndagukunda. Ndagukunda je. Yego nanjye ndagukunda. Nyota. Ndayishaka. Uyu munsi ndi gushaka ko uza kunywa Fanta. Ni Fanta yonyine. Wayishobora? Ndayishobora pe. Oya, kaka gatonya. Kakatu. Agatoya bitangwa iki? Kaka kabibino tutuhonya kaka kinuza gutya. Yamurero kaza ko kanari kuvuga. Bakita akabotabota ngo kamugwa neza cyane. Oya, kaka gatoya kaka Kanores. Pangeresi. Fanta wanguririye. Bameremye we. Bamuzaniye sha. Muzanire. Yete yanguriye Fanta. Muzane Fanta. Wewe. Kuvaho. Haleluya. Amen. Nigoma. Izina rya Yesu. Ujabatiza. Izina rya Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Imana. Amen. Imana yabarubye byawe. Imana kumva izina rya Yesu. Imana goragora umwana w'ikibibuka. Izina rya Yesu. Imana kwaribuka. Izina rya Yesu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Rakoze. Icara neza, icara neza. Nta kibazo. Ndagukunda pe. Urakoze kunsengera, urankunda? Pe. Unkundira iki? Yo, ni inshuti yanjye. Ndi inshuti yawe. Umwaka mushya. Nta kibazo. Ongera trend, abona ari byiza. Urabona atari byiza. Usye ndabona ameze neza. Nta kibazo, ntakeye cyane. Urakeye? Nta kibazo. Mubwire ngo ndakeye. Ntakeye. Rakoze. Kugira ngo nkatira keke, katira umugabo. Vuba vuba. Reka gutamike. Oya. Reka gutamike shi. Oya babarira. Mubwire reka shira gutamike. Oya, Banza ushone. Akira nawe banza ukate uyawe. Fata gutya. Oya, ndaje gatoya. Kataho gatoya. Ikatireho gato. Wahita umwitamikira, mutamike. Itunabwira ngo ndagukunda. Ndagukunda je. Yego nanjye ndagukunda. Uyu ni sheri wawe? Ni sheri wawe. Babwire ngo dore sheri wanjye. Dore sheri wanjye dore. Yarakoze. Mufate no ku rutugu mubwire ati sheri wanjye nguyu. Dore sheri wanjye. Ndagukunda pe. Nanjye ndagukunda. Nta kibazo. Uzijya waramukunze? Naramukunze yego, izakurongora ahubwo. Uzagira ute? Izamurongora pe. Nta kibazo. Nguza? Izagutera igikumwe ahubwo. Nta kibazo. Nguzagira ute? Izagutera igikumwe. Uzamutera igikumwe? Kiruhura. Kiruhura. Mubwire ngo nzagutera igikumwe. Sibyo muko? Nibyo. Nta kibazo. Izakurongora neza goba pe. Kabaye rero. Kabaye. Niko hagiye. Kera byumvise ko abyemeye. Abyemeye pe. Kabaye. Kabaye. Jewe arankunda cyane. Mfite ibibazo cyane. Babona bonishima. Nta kibi ndishima cyane. Nta kibazo. Nakakubwira kumva. Nakakubwira nkakanje akubwira kwishima. Ndishima. Ngo baseriye. Ubwire ngo baseriye. Iteriye. Sibyo? Nibyo. Nta kibazo. Ubwire ngo baseriyeze. Eteriyeze. Ubwire ngo baseriyeze. Eteriyeze. Uriya ngiye. Uriya ngiye kumubwira ngo ndagukunda cyane. Reka ndananiwe. Urananiwe? Ndagukunda yego. Nanjye ndagukunda cyane. Mureba ariko neza. Mureba. Ndagukunda pe. Nanjye ndagukunda. Nta kibazo. Nta kibazo. Basoze bavuye nigende mu kazi. Yarakoze. Nta kibazo. Sawa. Uzijya waramukunze. Yaramukunze yego. Izakurongora ahubwo. Uzagira ute? Izamurongora pe. Nta kibazo. Nguza? Izagutera igikumwe ahubwo. Nta kibazo. Nguzagira ute? Izagutera igikumwe. Uzamutera igikumwe? Kiruhura. Ikiruhura. Mubwira ngo nzagutera igikumwe. Sibyo muko? Nibyo. Nta kibazo. Izakurongora neza goba pe. Kabaye rero. Kabaye. Nta kibazo basoze goba. Uzamutera igikumwe. Izatera igikumwe ngo n'indwara byose. Ese buke ubwo ari gutereta shira wamutereta umubwira ngo haki. Ngira ngo utuntu ujye umubwira. Eka ndanaguteta gusa ahubwo. Kuribanira gusa. Muzibane. Nta kibazo kuko. Nyine umubwira gute? Umubwira gute? Ntacyo. Uri kumutereta umubwira gute? Ntabwo ujye ubimubwira, uhita umubwira ngo ndaguteresa. Nzagutereta humura. Nta kibazo. Uzamutereta. Nta kibazo, umugaburira neza. Yakoze go. Twagenda. Twagiye. Yarabyumvise ko abyemeye. Abyemeye pe. Kabaye. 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 Basoze bavura tutahe. Muze cyane. Yabwiye ngo shinanga urishimye. Nta kibazo. Twaryamana neza da. Mwaryamana. Twaryamana umupfumbata ahubwo. Karamupfumbata. Nta kibazo. Nta kibazo. Ukahita mupfumbata. Ukamupfumbata neza. Pe. Hanyuma bikagenda bite? Ni kuvoma gusa. Amupfumbata mukivomera. Nta kibazo. Arankunda cyane. Ese bukiye buno uzana n'umugore nimara gukingirwa uzakomeza kunywa inzoga? Ko nabonye ukunda inzoga. Reka sinda ahubwo tetembagara. Yaratembagara. Nuzana n'umugore uzahita usinda utembagara. Yatesindiza ukamukubita. Ese mu bukwe bwawe uzazanamo izihe nzoga? Uzazanamo inzoga cyane ifanta mu bukwe bwawe? Tandukanye. Nta kibazo. Uzanywa inzoga? Mu bukwe uzanywa inzoga? Nzamutwerera byeri. Ntacyo ukunze. Usa nk'umwana uzamwita irihe zina? Damazero. Ndi kuvuga umwana. Umwana wawe. Damazero usikete. Usikete. Usikete niko uzamwita? Banza wigorore neza. Papa rwasoza papu ahubwo papa. Mubwire ngo umwaka mushya. Umwanya mushya. Yego twese hamwe. Irakoze rero. Irakoze. Basoze papu. Ndamusuhuze neza. Mwifurizanye umwaka mushya. Musuhuze neza ariko meza akaboko. Musuhuze nka sheri wawe. Umwaka mushya. Nta kibazo. Ongera trend abona ari byiza. Urabona atari byiza. Nta kibazo. Kabaye. Nta kibazo, ni mwiza cyane. Ni mwiza cyane. Ndi kubona ari mwiza nanjye. Nta kibazo. Sindi bazamukujyana. Ndi kubona bazamukujyana. Ngiki? Bazamukujyana. Uzabyemera? Uzabyemera pe. Sheri wawe uramutanze? Nawe umusanza. Wamusanza? Ashaka yakigenda. Ariko ngo hari umuntu ukunda kuvuga ngo wapfuye. Hari umuntu ukunda kuvuga ngo wapfuye. Inde? Wowe. Oya, nari napfuye yewe ndashaje. Arashaje. We nta nubwo uzaba. Ntacyo rwose ndibera aho gusa. Nta kibazo. Gusa nta byera ukunda kuvuga arabizi ko ufite sheri. Ndabizi nabyere simbizi ntagapfuye yewe. Ntagonze yewe. Hapfuye undi wa muri Cyarubara. Batamujyana i Butare. Baguye mu mazi. None se waje twijyana i Kigali mukajya no kwibana? Oya papa yakundira sha. Papa yakunda. Yashaka kwahira ingurube. Kwakora anniversaire. Oya atari byiza. Ni byiza cyane. Nta kibazo. Uyu munsi ndi gushaka ko uza kunywa fanta. Ni fanta yonyine. Wayishobora? Ndayishobora pe. Oya kaka gatonya. Kakatu. Agatoya bitangwa iki? Kaka kabibino tutuhonya kaka kinuza gutya. Yamurero kaza ko kanari kuvuga. Bakita akabotabota ngo kamugwa neza cyane. Oya kaka gatoya kaka Kanores. Pangeresi. Fanta wanguririye. Bameremye we. Bamuzaniye sha. Muzanire. Jete yanguriye fanta. Muzane fanta. Wewe. Kuvaho. Haleluya. Amena. Tutu Izina rya Yesu. Ujye. Izina rya Yesu. Amena. Haleluya. Amena. Imana. Imana y'ibirungo byawe. Imana kumva izina rya Yesu. Imana koragora umwana we ukiribuka. Izina rya Yesu. Imana ukuribuka. Izina rya Yesu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amena. Rakoze. Icara neza, icara neza. Nta kibazo. Ndagukunda pe. Urakoze kunsengera, urankunda? Pe. Unkundira iki? Yo ni inshuti yanjye. Ndi inshuti yawe.